Yes, mbifurize gukomeza kumererwa neza cyane, amahoro y'Imana abe kuri mwebwe mukurikiye El Santana TV, mukomeze kumererwa neza cyane kabisa. Amakuru nkuzaniye uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo ni ayahe? Believe I Ngira ngo mwese muramuzi neza cyane umusore bita Vinicius Jose Paixão de Oliveira Junior, akaba ari umusore w'umunyabrazil rwose ukinira ikipe ya Real de Madrid, akaba ari umusore wavutse rwose ku itariki ya 12 y'ukwezi kwa karindwi mu 2000. Umusore mutoya cyane kabisa, akaba azwi by'umwihariko rero ku izina rya Vinicius Junior, akaba akinira ikipe rero ya Real Madrid nk'umukinnyi w'umwataka w'umuwenga cyangwa se umukinnyi wataka aca ku mpande, akaba ari Vinicius Junior. Go. It's getting close now. Icyo nje kukubwira rero ni uko umwuka mubi, hehe, umwuka mubi rero ukaba wamaze kwaduka hagati ya rutahizamu Vinicius Junior wa Real de Madrid ndetse n'ubuyobozi bwa shampiyona y'icyiciro cya mbere muri Espagne, La Liga, nyuma rero y'irondaruhu aheruka gukorerwa n'abafana ba Valencia. Ku itariki ya 21 rero z'ukwezi kwa gatanu, hari ku munsi wo ku cyumweru, ikipe ya Real de Madrid yari yasuye ikipe ya Valencia kuri Stade Mestalla mu mukino w'umunsi wa 35 wa shampiyona, ndetse ikipe ya Real de Madrid yaje kuba yatsindwa na Valencia igitego 1-0. For the champions, for the champions. Mu mpera rero z'uyu mukino, umukino wenda kurangira hafi ku munota wa 97, Junior Vinicius yaje kuba yerekwa ikarita y'umutuku nyuma yo gukubita urushyi rutahizamu Hugo Duro wari winjiye asimbura, hanyuma bashwanye muri ubwo buryo, byatumye abakinnyi b'impande zombi batangira gushyamirana ku buryo bukomeye cyane. Umuzamu wa Valencia aza anigagura nabi cyane umusore Vinicius Junior, hanyuma rero birangira aba bakinnyi bahawe amakarita y'umuhondo. Mbere y'ubu bushyamirane rero hagati y'abakinnyi ba Valencia ndetse na Vinicius Junior, abafana b'ikipe ya Valencia bakunze gutuka Vinicius Junior cyane bamwita inkende. Iri rikaba ari irondaruhu ryakunze gukorwa cyane mu myaka 5 ishize muri Espagne muri shampiyona ya La Liga. Nyuma y'uyu mukino rero, umwirabura w'umunyabrazil yifashishije imbuga nkoranyambaga ze zigiye zitandukanye, akaba ashinja shampiyona y'icyiciro cya mbere hariya muri Espagne kumungwa n'ivangura rishingiye ku ruhu. Vinicius rero Junior yaragize ati: "Si ubwa mbere, si ubwa kabiri, ndetse si n'ubwa gatatu nkorerwa irondaruhu. Ivangura rishingiye ku ruhu risanzwe muri La Liga. Abategura irushanwa batekereza ko ari ibisanzwe, yewe ndetse na federasiyo nabo duhangana nabo bashishikariza irondaruhu gukorwa hano muri Espagne. Inna lillahi." Vinicius Junior rero akomeza agira ati: "Iyi shampiyona yahoze yarigaruriwe rero n'abakinnyi nka Ronaldinho Gaucho, Ronaldo Gifaru, Nazario da Lima, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ndetse na Lionel Andreas Messi. Uyu munsi yigaruriwe n'abakora ivangura cyangwa se irondaruhu." Vinicius Junior rero yavuze ko igihugu cya Espagne ari igihugu cyiza ndetse cyanamwakiriye neza cyane, gusa ubu ngubu akaba ari igihugu cyemeye gukwirakwiza isura y'irondaruhu ku isi hose muri rusange. Birababaje cyane. Vinicius Junior rero yavuze ko abanya-Espagne hari ubwo badashobora kubyemera, gusa nk'iwabo muri Brazil rero, Vinicius Junior bizwi ko Espagne ari igihugu cy'ivangura muri rusange. Uyu musore kandi avuga ko ku nshuro zose yagiye akorerwa ivangura, nta na rimwe ababifite mu nshingano bagiye babimurinda. Espagne kweri. Perezida rero wa La Liga, Javier Tebas, yifashishije urubuga rwe rwa Twitter yasubije Vinicius Junior ko yamutumye inshuro ebyiri zose ngo baganire ku kigomba gukorwa mu guca irondaruhu rishingiye ku ruhu, ntiyigere agaragara. Tebas kandi yakomeje avuga ko mbere yo kunenga ndetse no gusebya La Liga wagakwiye kumenya amakuru bwawe. Ubwo yabwiraga Vinicius Junior, yamubwiraga ko mbere yo kunenga ndetse no gusebya ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Espagne, La Liga, wagakwiye kumenya amakuru ubwawe. When I fall down. Aya magambo rero Tebas yavuze akaba ari amagambo ngo yababaje rutahizamu Vinicius Junior nabi cyane. Zasubiza uyu mugabo Tebas ko ibyo yatangaje ari ukumwibasira aho kwibasira abakora irondaruhu hano muri Espagne. Champions, stand up, stand. Uyu muyobozi rero wa La Liga kuri Twitter yiwe yakomeje gucanwaho umuriro mwinshi cyane, ashinjwa gukomeza kugira uruhare mu gutuma irondaruhu rifata indi ntera mu gihugu cya Espagne, by'umwihariko muri shampiyona ya Espagne, La Liga. For the champions, for the champions. Mu itangazo rero La Liga yashyize ahagaragara ibinyujije kuri Telegram, urubuga rwayo rwa Telegram, yari yavuze yuko iza gusesengura amashusho yerekana ivangura Vinicius Junior yakorewe. Déjà ubu ngubu byaranakozwe, hanyuma hagafatwa ingamba zikwiriye zirimo no guhana ababigizemo uruhare. Nkubwira ko rero déjà abantu bagera kuri barindwi bose bamaze gutabwa muri yombi bakekwaho gukorera ivangura uyu musore Vinicius Junior. Ikipe rero ya Real Madrid asanzwe akinira, mu itangazo yasohoye yamaganye irondaruhu uriya mukinnyi wayo Vinicius Junior yakorewe. Iyi kipe rero ya Real Madrid yavuze ko ibyo Vinicius Junior yakorewe bigize icyaha cy'urwango. Ibi byatumye rero ihitamo gutanga ikirego mu butabera bwa Espagne kugira ngo hakorwe iperereza, hanyuma abakoreye Vinicius Junior ivangura babashe kuba babihanirwa kabisa. Oh, I have vision, oh, can't you see? Ivangura rero Vinicius Junior yakorewe ryamaganwe n'abakinnyi benshi cyane bagiye batandukanye higanjemo Abanyabrezil. Aha twavugamo rero abakinnyi nka Ronaldo Gifa, Luis Nazario da Lima, Roberto Carlos, Eder Militao, Neymar Junior Santos, Kylian Mbappe ndetse n'abandi benshi cyane bagiye bamagana iri vangura ndetse ryakorewe uyu musore wacu Vinicius Junior. Perezida rero Lula wa Brazil nawe ari mu bagaragaje ko badashyigikiye namba ibyakorewe uyu mukinnyi Vinicius Junior. Nk'uko rero nabigarutseho, uyu musore nyuma y'uko akoreye ibingibi byose bijyanye n'ivangura rishingiye ku ruhu, amakuru dukesha ikinyamakuru Sport Bible avuga ko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Espagne rifatanyije na komite y'abasifuzi bahagaritse abasifuzi bagera kuri batandatu bo kuri VAR bashinjwa gukorera uyu musore Vinicius Junior ivangura rishingiye ku ruhu. Nk'uko video rero aba basifuzi bo kuri VAR beretse umusifuzi wo mu kibuga hagati ubwo Vinicius Junior yahabwaga ikarita itukura, iyi video ngo ntabwo yari yuzuye kabisa. Nyuma rero yo kutishimira ibyo yakorewe Vinicius Junior hano muri Espagne, abenshi bari gutekereza ngo ko yatangiye kuba yatekereza ko yava muri Real Madrid mu isoko ry'igura n'igurisha ryo mu mpeshyi, ariko ibintu ndakeka ko ntabwo ariko bimeze. Vinicius Junior ni umukinnyi wa Real Madrid kandi ndakeka ko agomba kuguma muri Real de Madrid, kuko ni umukinnyi abakinnyi ndetse n'abafana by'umwihariko baramukunda cyane. Ntago Vinicius Junior arava muri Real Madrid, guys. For the champions, for the Amakuru rero nanone dukesha CNN avuga ko polisi ya Espagne yafunze abantu barindwi kuri uyu wa kabiri bashinjwa ivanguraruhu bakoreye Vinicius Junior, ndetse ikomeza ivuga ko mu bo yafunze harimo abagabo bane baregwa gutwika ku mugaragaro ifoto ya Vinicius Junior, mu gihe abandi batatu bafungiwe ivangura bamukoreye ku mukino Real Madrid yari yasuyemo ikipe ya Valencia kuri iki cyumweru. Stand up to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself. Abakinnyi rero bagiye batandukanye bagiye bagaragaza ko bifatanyije na Vinicius Junior ndetse bamushyigikiye cyane ko agomba kuba yaguma mu ikipe ya Real Madrid, ndetse berekana ko badashyigikiye ibintu bijyanye n'ivangura uyu mukinnyi yagiye akorerwa kabisa. Muri abo twavugamo nk'uyu musore Eder Militao, akaba yagiye avuga ko kabisa Vinicius Junior bagomba kugumana muri Real Madrid, ndetse n'uwitwa Tchouameni nawe akaba ari uko bimeze. Mbashimira cyane ko twabanye, Imana ikomeze ibahe umugisha kandi mukomeze kumererwa neza cyane.